Reka mbanze nsaba imbabazi. Njya mbyigisha n'abandi bavugabutumwa: iyo wakererewe, nubwo ufite impamvu, uba wakererewe. Nari navuze ko nzagera hano saa 10:30, none mpageze saa 11:30 ndetse irenga, ngo nakerereyeho isaha. Muyimbabarire. Ntabwo ari jye wayipanze, ariko buriya ni ko Uwiteka yabishatse, kuko hari abandi bantu bari bakeneye ubufasha bw'umwuka. Hanyuma turatindana kuva mu gitondo. Abantu nari mfite uyu munsi bose bagiye bandyaho iminota, bandyaho iminota, bandyaho iminota. Ubwo barya n'iy'abandi, bariye n'iyanyu, ariko ubwo ikosa ni iryanjye nubwo ntabigizemo uruhare runini. Imana rero baha umugisha kwihangana. Ubwo nanjye ndagerageza kwigisha nihuta. Amina. Ngira ngo agapositeri bampaye kari kanditseho ngo ni Kingdom Advancement, n'ubu kari cyamanitse hano, Kingdom Advancement Service, iteraniro ryo guteza imbere ubwami bw'Imana. Haleluya! Ntabwo ndi bwigishe ku bwami bw'Imana, ariko ni ikintu cyiza iyo ngeze ahantu nkabona pasitori yanditseho Kingdom, ndavuga nti hari ikintu Imana irimo gukora mu itorero ryayo, kubera ko buriya hari ukuntu twigishije ubutumwa butuzuye. Buriya ubutumwa bw'ijuru ntabwo ari bwo butumwa bwa Yesu. Ubundi Yesu aza mu isi, ibi ngibi ndabibaha, ni ibintu byanditse muri Bibiliya. Nimureba muri Bibiliya zanyu, ntabwo Yesu yigeze yigisha ubutumwa bwiza bw'ijuru, yigishije ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Agiye kwigisha abigishwa, barabwira ngo nimusenga mujye musenga ngo: "Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze." Abwira abigishwa be ngo banze mushake ubwami bw'Imana, ibindi byose muzabyongererwa. Kubera iki? Kubera ko ubutumwa yabwirizaga bwari ubwo guhindura isi igahinduka ubwami bw'Imana. Ariko twebwe tugeze ahubwo turabihindura, turavuga ngo isi ni mbi, ngo mukore uko mushoboye muzajye mu ijuru. Buriya rero umuntu ubaho azajya mu ijuru adatekereza isi, aba imburamumaro ku isi, ndetse wareba nabi ukayibamo umunyabyaha. Reka mbereke uko bikora. Ubu hari abantu benshi baba bicaye avuga ati: "Reka mbe nkora ibyaha, nimbona isaha yo kugenda yegereje nzasimbuka ngwe muri train ijya mu ijuru." Ntimurumva abantu bavuga gutyo? Ngo bijya bintera n'agahinda, umuntu akaba yarabaye mu isi ari umubyeyi wawe, ntuhamagare pasitori ngo umubwire uti: "Ariko pasitori, ujye udusura kenshi, uyu mubyeyi wanjye yumva ubutumwa." Akagira gutya akajya muri koma, bati: "Muzehe ari muri koma, uze umwegere urebe uko wamubwira. Buriya rega nubwo ubwo atari yapfa, buriya arumva, nubwo atavuga ariko arumva, ugerageze umubwire, buriya arumva." Ukajya ku gutwi k'umuntu: "Ubu rero rwose ijambo ry'Imana riratubwira ngo mwitegure guhura n'Imana. None niba unyumva neza, ndagira ngo weze ubugingo bwawe, wakire Yesu nk'umucunguzi n'umwami, akwejesha amaraso ye." Urabwirwa n'iki ko uyu muntu yakiriye agakiza? Kuki utabimubwiye cya gihe yari acyumva, ukarindira ko ajya muri koma ukabona ushaka kumubwira ubutumwa? Kubera iki? Kubera ko twe twumva ko icy'ingenzi ni ukujya mu ijuru, ariko ntabwo abantu babona yuko icy'ingenzi si ukujya mu ijuru, icy'ingenzi ni advancement, icy'ingenzi ni ugusunika ubwami bw'Imana, kuko umunezero wacu mu mibereho uba mu kubaho mu bwami bw'Imana. Ibi mpora mbibwira abakristo. Hari igihe nicarana n'umugabo n'umugore kandi basenga, ariko bene abo ndabona ntabarimo hano. Aba ntabwo basenze. Umugabo n'umugore baricaye, bari mu byaha kandi barasenga. Ukabwira ati: "Ariko ko musenga, ntabwo mubona ko ibi murimo, uretse no kuba bibatera agahinda, biranabateranya n'Imana?" Ariko ni iki gituma umuntu ashobora kubana n'umugore we bakabana nabi kandi akumva ntacyo bimubwiye? Ni uko avuga ngo: "Nimbona ngiye gupfa, nzasimbuka ngwe muri train y'Imana njye mu ijuru, nubwo ku isi nabayeho nabi." Buriya ntimushobora kumva ukuntu abantu benshi babayeho nabi ubuzima bw'ibyaha. Babwire bene data, yewe nirirwa n'abanyabyaha. Ntabwo yewe ndi umunyabyaha wababariwe, nanjye ubwo ndiwe, ariko niriranwa n'abantu bakora ibintu ukavuga ngo: "Ibi bintu mukora, ntabwo mubona yuko birimo kuguhombya?" Nawe niba wicayemo hano urimo no kubaho bene ubwo buzima, buriya ikintu gituma umuntu abaho neza ni ukubara ibihombo ubuzima ubamo buguteza. Uragenda wanywa inzoga, mu mufuka bakandikamo moins. Siko bigenda? Ubu jyewe nshobora kuza mfite amafaranga, n'ubu nyafitemo, nkagenda nanyura hariya ku kabari nkakuramo iya 5, nkanywa icupa, undi w'inshuti yanjye akaza akanywa irindi, hanyuma narangiza ngataha. Iyo ni moins bakuyemo, ntabwo bongeyemo. Ukagenda uri umugabo. Rero abagabo twe twumva dusa naho tubyemerewe. Ukagenda wasize umugore wawe mwiza, kuko uko bigenda kose, njyewe mfite imyaka 66, ni abagabo bakeya bafite abagore bangana. Siko bimeze ra? Abicaye kuri ino ntebe y'imbere, nimufate imyaka yanyu mugereranye n'iya madamu. Abenshi abagabo turongora abagore tugira dute? Turuta. Igihe njya kumera imvi w'abakiri inkumi, nkasiga umugore mwiza mu nzu nziza, mu gitanda cyiza, nkajya kurara ahantu mu nshoreke. Moins si igihombo se? Amafaranga yari guhahira urugo rwawe agiye kuribwa n'abandi, kandi ubwo wenda iwawe wasize hariyo ibibazo, urimo urandikamo igihombo. Buriya rero icyo Yesu yaje gukora, yaje kutwereka ko kuba mu bwami bw'Imana ni inyungu. Na mbere y'uko umuntu umwe yigeze kumbwira, aramubwira ati: "Ariko pastor," ati, "buriya ukuntu wemeye ukareka ibintu byiza," ati, "hari ibintu wibujije." Kandi koko hari ibintu nibujije. Unkurikire Yesu. Buriya nugenda ugasanga biriya bintu wibujije, abandi baragenda bakanywa inzoga ureba, ntujye mu bandi bagabo ngo, abantu bakagenda bakiryohera mu bindi by'amaraha, ukabyibuza. Ubu nugenda ugasanga mu ijuru nta juru rihari. Ndamubwira: "Murabizi se?" N'Imana yiyiziye ubwayo, haleluya, ikaza ikambwira ngo: "Twanereka nkwibira ibanga, biriya bintu narababeshye, ni ikiryabarezi, nta juru ririho. Ni jyewe ubikwibwiriye, ndi Imana yakuremye." Nayikora mu ntoki nkayibwira nti: "Félicitations, warakoze kurema ikiryabarezi cyitwa ijuru, kuko cyatumye mva mu bihombo nahoragamo hano ku isi." Ariko icyo tuzi ni kimwe, rirahari. Ariko Pawulo arandika aravuga ngo aka gakiza tubabwiriza, haleluya, kagira umumaro muri ubu buzima n'ubuzaza nabwo, haleluya. Ariko igihe ubuzaza tutarabugeramo, reka tube turyoherwa inyungu z'agakiza ka hano. Icyo rero nicyo bita inyungu z'ubwami bw'Imana, haleluya, inyungu z'ubwami bw'Imana. Ariko topic, icyo bari bampaye cyari kinanditse no kuri ka positire, karavugaga ngo "Guard your heart". Byanditse mu Cyongereza: "Guard your heart by all means if you expect a prosperous destiny." Nagerageje kubishyira mu Kinyarwanda, ndavuga ngo: "Rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, niba wizera ejo k'umugisha." Haleluya, ejo h'umugisha. Buriya rero hari ikintu gikomeye cyane abantu batajya batekerezaho, ikintu cyitwa kurinda umutima wawe niba ushaka kugendera mu mugisha. Umutima, ndashaka kubanza kuvuga ku kintu cyitwa umutima, agaciro k'umutima n'icyo umutima ushaka kuvuga muri Bibiliya, haleluya. Ubundi buriya umuntu agizwe na dimensions, dimension. Abahanga b'abanyabwenge bazigira eshatu, ariko burya ntabwo ari byo. Buriya umuntu agirwa na dimension enye. Dimension enye. Iya mbere ni iyi mubona y'umubiri, iyi ni physical dimension, dimension iki mbese ni igice cy'umubiri twese tuwuhuriraho. Uba ari muzima, uba ari urwaye, uba ari munini cyangwa ari mutoya, twese tugira umubiri, sibyo? Dimension ya kabiri ikurikiyeho ni dimension yo bita intellectuelle, ni ubwenge, ni ibitekerezo. Akenshi abantu bayitiranya n'iya gatatu ngiye kubabwira yitwa dimension y'amarangamutima, emotional. Buriya émotion na pensée ni ibintu bibiri bitandukanye. Émotion, amarangamutima, atandukanye n'ibitekerezo. Nimutekereza cyane muranabyumva, ntabwo amarangamutima n'ibitekerezo ari kimwe. Niyo mpamvu Umufaransa umwe yaranabyitegereje, aravuga ngo: "Le cœur a des raisons que la raison ne connaît pas." Ngo umutima ugira ibyiyumviro ubwenge budasingira. Murimo murankurikira? Reka mbereke amarangamutima kugira ngo muze kumva aho bitandukanira. Ubu nshaka gusenyura urusengero, ntabwo nazana ibitekerezo. Ah, ah. Nazana amarangamutima, nkaza nkabatera umujinya. Nawe rero mwicara hano, mukaza mugatonda umurongo, mukinjira hano, umugabo akicara hariya yabagize umushinga, mukaza mugatura amaturo akayarya, mukazana ayandi akongera akayarya, mukazana ibyacu kabiri. Uzi ko nshobora kuza nkabatera umujinya, nyuma y'igihe gitoya ukabona urusengero rwacitsemo kabiri. Ntabwo nakoresheje ibitekerezo. Sindi bubumvishe inyungu mufitemo yo kuza hano, sindi bunabumvishe n'inyungu, kuko ibyo byo ni ibitekerezo. Inyungu mufite mu bumwe bwanyu, inyungu mufite mu kumvira, inyungu mufite mu kugenda namwe. Amarangamutima iteka ryose atandukana n'ibitekerezo, kuko ibitekerezo ubibiba mu bantu bikazabyara amarangamutima yubaka cyangwa agasenya. Iyo ni emotional dimension. Wenda mbaho urugero, kuko turi mu minsi yo kwibuka. Buriya abantu bashenye u Rwanda ntabwo bakoreshaga ibitekerezo. Njye nari ndi hano, RTLM ya radiyo rutwitsi n'abandi bose bakoraga propagande, ntabwo bazaga ngo babwire abantu ngo erega tekereza ahantu umuntu ashobora kuza akabwira abantu ngo Inkotanyi zifite imirizo n'amatwi manini n'amaso atukura. Icyo ni igitekerezo. Ubundi uramutse uri umuntu utekereza by'ukuri, ntabwo wakwemera ko hari umuntu ufite amatwi manini n'umurizo, ariko abantu barabyemera, kumva ari nk'ibisimba. Kubera iki? Arimo ararema amarangamutima y'ubwoba. Kandi burya umuntu wese wagize ubwoba ushobora kumukoresha ibyo ushaka byose. Reka mbahe urugero. Mwari muzi yuko buriya 99% by'inzoka zitaryana? Buriya inzoka nyinshi nta bumara zifite, mwari mubizi? Ariko kubera ko mu mutwe wacu twishyizemo ko inzoka ziryana, inzoka nyinshi burya ntiziryana. Ariko iyo ubonye inzoka, icya mbere uyikorera ni icyo, urayica. Nyamara inzoka isa n'umuserebanya, ntibisa se? Umutwe w'umuserebanya uwubonye ntusa n'uw'inzoka? Kuki tutajya twica imiserebanya? Kubera ko mu mutwe wacu twishyizemo ko imiserebanya itaryana. Siko bimeze? Rero umuntu ashobora kuza akakubibamo umwuka w'ubwoba. By the way, buriya ni nacyo kintu abantu benshi barimo kurisha abakristo, dimension y'amarangamutima. Akaza ati: "Hari ibintu Imana inyeretse, iwawe hari ibintu bahumanije." Ati: "Hari umuntu washyize ibintu by'ibirozi munsi y'amatora." Munsi y'amatora? Urufunguzo rw'icyumba cyanjye ndufite hano mu mufuka, urundi madamu ararugenda. Ushobora gushyira ibyo bintu munsi y'amatora wenda ni umukozi wacu, ariko niwe uteka mu gikoni, n'umuntu ashatse kukuroga yakwica. Nibyo cyangwa se? Ariko ayo marangamutima naguteyemo, nzakurya amafaranga nyakumareho wemera ko hari umuntu washyize uburozi muri plafond, nawe utajya ugeramo. Umuntu akaza akinjira muri plafond, akagenda agakuraho inyoni ipfuye, akakwereka ati: "Iyi nyoni bari barayishyizeho, bayiziritseho n'ibi bintu, barimo kukuroga." Ukabyemera. Iyo ntabwo ari ibitekerezo, ni amarangamutima y'ubwoba. Kandi iyo umuntu yamaze kuyabiba mu rugo. Ararurya pe. Umuhanuzi yigeze kuza iwanjye kera, arambwira ati: "Imana yakuntumyeho." Ikagira inkuru ryewe, sinjya ntinya ubutumwa bw'Imana ko ndi umukozi w'Imana. Ati: "Imana yambwiye ngo nze hano dufate amasengesho kuko hari ibintu bikomeye Imana yanyeretse." Ntibimeze bite? Ati: "Hano mu rugo rwawe rero," ati, "hari umugeni." Yo, umugeni? Njyewe mfite abakobwa n'abana b'abakobwa, abageni bo barahari pe. Atoya, ati: "Ntabwo ari ibyo ngibyo." Ati: "Hari umuntu nyine w'umugeni ugiye gutaha." Atu nibyo wambwiraga, umugeni ugiye gutaha, ngo dufate amasengesho. Numva reka nkubwire, reka nkusengere utahe. Atoya, ati: "Imana yambwiye ngo." Ndamubwira nti: "Nta nubwo urara hano, reka nkusengere, ndaguha tike utahe." Ati: "Tudasenganye nimvuye mu masengesho sinsubire mu yandi, mfite akazi. Haguruka utahe, musabire umugisha utahe. Ubutumwa wabumpaye nabusingira, ibyo kumara ibyumweru mu masengesho nawe ntibirimo. Haguruka utahe." Muha amafaranga, ndamuherekeza mugeza ku muhanda, maze ugende amahoro. Ategereje umugeni, n'uno munsi nta muntu urapfa. Niba uwo mugeni yari ahari, ubwo azaza nyine, kuko twese azari utazapfa. Mu bintu bidashobora kuntera ubwo umbwiye ngo iwanjye hari umuntu ugiye gupfa, nakubwira nti ibyo nta nubwo biri buntere ubwoba, kuko urupfu rwo ndaruzi, ashobora kuba ari nanjye. Uje ukambwira uti ejo uzapfa, nabwiriza hano nk'uko ndimo kubwiriza, hanyuma nkabwira Imana nti: "Ariko bambwiye ngo ejo uzampamagara, ngo untegurire inzu yanjye aho mu ijuru, ndaje." Ubwoba, abantu b'Imana benshi bakorera muri emotional level, emotional dimension niyo yamaze abantu. Umuntu ashobora kuza hano akareba, agahanura ati: "Hari umuntu w'umurozi urimo hano, hari umuntu w'umurozi." Nta muntu warwaye, nta muntu wapfuye, kandi mugatangira kumushakisha. Erega umuntu akaba umurozi, mukanamutinya, mukanamuhunga. Ariko ubundi igihe umurozi namutinyaho iki? Icya mbere, uwo murozi ntangaburira. Niba aza gusenga hano ari umurozi, ibyo ni akazi ke. Ubwo Imana izamufatiramo akizwe, wenda ari nacyo cyatumye amuzana, niba koko ari umurozi. Ubu nicare njye mu bwoba bw'umuntu utangaburira ngo araroga, ngo erega ngo hari ubwo abuzana mu ntoki, ngo akabugusiga intoki ze? Se we ntabwo ari umuntu? Niba zishobora kumfata, uburozi bushobora kumfata ubufite mu ntoki, niwe buzaheraho. Ariko kubera ko ntidukoresha logique, ntabwo dukoresha ibitekerezo, dukoresha iki? Amarangamutima. Kandi burya amarangamutima ntabwo atekereza. Iyo ni dimension ya gatatu, ariko reka nyihorere, si nibyo turimo kwigaho. Ndimo ndababwira ku mutima. Rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuko amarangamutima burya niyo ategeka umuntu kuruta ibitekerezo bye. Niyo mpamvu uzabona umuntu arimo gukora ibintu bimwangiriza, ukamubwira ngo: "Ntabwo ubona ko ibintu bikwangiriza? Kuki udatekereza?" Ngo: "Ariko biraryoha." Amarangamutima gusa y'imburamumaro. Dimension ya kane, reka nihute, icyo ne kugitinda kwara kugira ngo mbasobanurire gusa mwumve aho bitandukanira. Dimension ya kane ni dimension y'umwuka, kandi izo zose uko zikurikirana niko zitegekana. Itegeka izindi zose ni iy'umwuka. Dimension ya kane itegeka ziriya zindi eshatu zose ziri munsi yayo. Kubera iki? Iyo nkijijwe nkakira umwuka w'Imana, n'amarangamutima yanjye ahita ajya ku murongo. Umuntu yaza yambwira ibiteye ubwoba, nkabwira nti: "Njyewe mfite Imana itari ikivumvuri, mfite Imana itari igishushanyo, mfite Imana nyamana, kandi n'indeberera, nta kizantera ubwoba." Dimension ya kane itegeka ziriya zindi zose. Niyo mpamvu Umwuka Wera iyo yaje, ahubwo ikibazo dufite muri ino minsi, abantu benshi bavuga iby'umwuka ariko nta mwuka uhari. Umwuka Wera abantu benshi baramuvuga gusa. Ngiye mpora mbwira abantu, ngiye ndamukumbuye. No mu biganiro mfitanye na Yesu muri ino myaka, nawe numva: "Yesu, dukize ibintu byo kwipompa, dukize ibintu byo kwitugatuga, duhe umwuka ufatika." Ngewe nkunda ibintu bifatika. Haleluya! Ba Pawulo bagiye muri Efeso, umwuka aramanuka, bakajya bazana mouchoir, bakaza bazikoza kuri Pawulo, bakazimukozaho, mouchoir bakayitahana gusa. Kuyimukozaho, nta nubwo yayifashe ngo ayisengere, bakayitahana, bayikoza ku murwayi agahaguruka. Uwo ni wo mwuka nshaka, ukora ibifatika. Gukora ibigaragara. Petero w'umunyabwoba wihakanye shebuja aravuga: "Turiya mugabo ndakicwa, ndagatemwa, ntabwo muzi." Ariko ku munsi wa Pantekote, amaze kuzura Umwuka, ahagarara imbere y'abatambyi, ahagarara imbere y'abacamanza, ahagarara imbere ya rubanda, ibihumbi byateranye, aravuga ati: "Wa Yesu mwishe mukamumanika hano, ubu Imana yaramuzuye kandi yamugize Kirisito, niwe mwami." Aho kugira ngo abantu bamutere amabuye, imbaraga ziramanuka, ngo 3000 birihano, birakizwa. Undi munsi aragenda. Umva, Umwuka nshaka ni bene ubu. Undi munsi aragenda. Burya Imana nayo igira utwayo tuntu tw'uducenga. Yibagirwa ikofi, akoze mu mufuka ngo aho umuntu w'umukene wari uteze ikiganza, yumva ikofi ye yayisize mu rugo. Ariko Umwuka aramubwira ati: "Ariko kuki muhora mugendera ku bintu ibi byo muri dimension ya mbere? Uyu muntu hari ibintu mwahawe muri iyi minsi, muheho." Aramubwira ati: "Umva rero nkubwire wa mugabo, ifeza n'izahabu ntabyo mfite, ariko ibyo mfite byo ndabiguhaho. Mu imbaraga z'Umwuka, haguruka mu izina rya Yesu." Umugabo arahaguruka, yumva amaguru ararambutse, agenda yiterera hejuru, ibindi 2000 birakizwa. Reka rero mbabwire, yewe, izo mbaraga nizo ndimo gusaba Imana, iyo dimension ya kane kuyinjiramo, kuko iriya dimension itegeka n'iy'umubiri, itegeka iya mbere umuntu wari umugaye akaba muzima, itegeka umuntu wari warabaye umusazi agakira, ibisazi bikavamo, ibitekerezo bye bigasubira ku murongo, itegeka umuntu wari ufite amarangamutima yahungabanye akongera akakubwira ati: "Ariko ubu ngubu sinkigira ubwoba, sinkihungabana, si meze neza." Ngo dimension ya kane itegeka ziriya eshatu zindi. Dimension ya gatatu y'amarangamutima nayo itegeka ubwenge, igategeka n'umubiri. Ntimubizi se? Iyo umuntu yahungabanye mu marangamutima ye, aricara, yari umukozi uzi ubwenge, nkamuretse kutajya ku kazi, ngo numva ndi depressed, ndi déprimé. Ibitekerezo ntaho byagiye, ubwenge ntaho bwagiye, ariko depression iri butuma akora akazi. Yaburutse dimension intellectuelle, iburuka na dimension physique. Siko bimeze? Ndetse iyo bimaze umwanya, abarimo hano bize iby'ubuvuzi n'ibindi bazakubwira ngo hari indwara bita psychosomatique. Nagize ubwoba ndwara igifu, nagize ubwoba ndwara blood pressure, ngira ibintu by'imivuduko, nagize ubwoba ndwara palpitation, umutima ugatera cyane. Kubera iki? Amarangamutima yanjye yategetse umubiri, ahagarika n'ibitekerezo. Amen. Dimension ya kabiri y'ibitekerezo nayo itegeka iya mbere, ibi bifatika by'umubiri. Dimension y'ibitekerezo, niyo mpamvu abaganga bakora imiti, bagakora n'ibindi. Dimension y'ibitekerezo intellectuel itegeka umubiri. Umubiri wo burya njya numva abantu bavuga ngo: "Wa mubiri we, ngo uzabura." Nkaho, ariko uyu mubiri murawurenganya. Uyu mubiri ni umugaragu wa ziriya dimension zindi zose zisigaye zitagaragara, kuko ibitekerezo n'umutima byenda gusa n'ibituranye. Umwuka akajya hejuru, umubiri ukagaragara. Siko bimeze? Umubiri ni uyu. Iyo mbareba ubu ngubu, icyo mbona, hari umuntu uvuga ngo: "Ariko ngo hari igihe pasitori akureba ukagira ngo aragusoma mu mutima." Ndavuga nti, nta muntu ushobora kugusoma mu mutima. Burya niyo nkureba cyane nkukanuriye, mba ndeba umutwe wawe gusa n'igihimba, nta kindi mbona. Ibitekerezo ntabyo mba mbona. Washwi, nta muntu ushobora kugusoma mu mutima uretse Imana yonyine. Iyo nkureba mbona mu maso gusa. Umwana umwe yigeze kubaza Pasitori Mpyisi atarapfa, aramubwira ngo: "Ariko ngo ubonye umukobwa w'umutima mwiza ngo n'uburanga bwiza, ngo wahitamo iki?" Aramubwira ngo: "Mwumva iki kigoryi, ngo uburanga ngo niba n'uburanga bwiza uba bureba, ngo umutima mwiza se wawerekwa nande?" Ariko igihe yamubwiraga, umutima ntawe uwubona, ariko utegeka iby'inyuma. Niyo mpamvu rero hano batubwira ngo: "Rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa." Reka noneho twinjire muri Bibiliya kugira ngo izo dimension ubwo murazisobanukiwe. Buriya Bibiliya yo nayo uko ivuga mu Migani 23 umurongo wa 7, baravuga ngo: "Uko umuntu atekereza mu mutima we niko ari." Sibyo? Uko umuntu atekereza mu mutima we niko ari, kuko ibitekerezo bigaburira amarangamutima. Amarangamutima agahindukira, agahindura ibitekerezo byawe. Uko utekereza niko uhinduka. Niyo mpamvu biri tubwira ngo rinda umutima wawe, ariko turaza kubigeraho, kuruta ibindi byose birimo. So, kuko uko umuntu atekereza mu mutima we, burya niko ari. Imigani 23 umurongo wa 7. Noneho tugende systématiquement. Imigani 23 umurongo wa 7 aratubwiye ngo: "Kuko uko atekereza ku mutima we ariko ari." Wenda arakubwira ati: "Ngwino ngufungurire," ariko umutima we ntabwo uba uhuje nawe. So hari igihe umuntu akubwira ibintu ku munwa, ariko uko atekereza mu mutima utandukanye n'amagambo ye. Ariko Bibiliya yatubwiye ngo uko umuntu atekereza mu mutima, ngo wowe niwe nyakuri. Rero Abanyarwanda tukaba akaga. Umunyarwanda murahura mugahoberana, uti: "Yesu ashimwe, mwene data," kandi ubwo mutima bwataragapfaraka uragira neza. Umuntu akazakora ikintu rwose, uyu muntu ko twari, ko yari mwene data, ko twasenganaga, ko twakundanaga, angenje ati? Burya uko atekereza mu mutima niko ari. Ibyo akubwiza umunwa ntibihuye n'umutima. Niyo mpamvu natwe Imana iratubwira ati: "Ariko wigorera iki? Wigorera iki uhishe mu mutima?" Maze Imana yajya kudukosora. Muribuka Samweli yagiye kwimika Dawidi, yareberaga muri dimension ya mbere, abona ibisore byiza bifite igihagararo. Arabereye, bamuzaniye Aminadabu, aravuga ati: "Kabisa uyu musore yavamo umwami." Imana iramubwira ati: "Uyu nguyu shyira ku ruhande, namugaye." Bazana Eliyabu, nawe yari umusore mwiza ufite ibigango, aramubwira ati: "Ariko nawe mushyire ku ruhande, namugaye." Bazana Shama. Bageze ku wa gatatu, Imana iramubwira ati: "Ariko umva rero nkubwire Samweli, hari icyo tugiye gupfa. Wowe urareba igihagararo, genda reba umutima." Kuko buri ikintu kitwica muri byose, muri ziriya dimensions zose, twe tureba iya mbere y'igihagararo. Umukobwa akaza akabwira ati: "Pasita, nabonye umukobwa, umuhungu mwiza rwose, muremure, ufite n'igituza." Ese urashaka umubouncer wo kukurinda cyangwa urashaka umugabo? Kuko umugabo ntabwo agirwa n'igituza. Hari igihe haba harimo ubusa cyangwa hari huzuyemo ubugome. Ntabwo ari ukubabeshya, njyewe mbyirirwamo. Imana ikakubwira ngo jye ndeba ku mutima. Niyo mpamvu ubwo reka mbwira abakobwa, ariko ndabona ntabahari uyu munsi, ntibasenzera. Abakobwa bagiye he? Ngaba ariya ndababonye. Buriya reka mbabwire, abakobwa banjye, nujya gutoranya umugabo, ujye utega amatwi abantu batatu, sibyo? Uzabanza ariko umwe si umuntu, uzabanza utega amatwi Imana, uti: "Mwana, uyu muntu twuzura?" Ariko ubwo ndabibwira n'ababyeyi, kuko ababyeyi bamwe banatoraniriza abakobwa, noneho bisigaye biba bibi, ngo ababyeyi baramuntoranirije. Aya muri ino si yacu tugezemo, ukamara kumumutoraniriza. Ariko n'ababyeyi nabo hari igihe batoranya ntibabanze ngo banareberere umwana, bamenye ngo uru rugo agiye kubaka uzaba akaga. Uyu muhungu urabizi ni umusinzi, umuhaye umukobwa wawe. Nigeze gucyaha umubyeyi umwe, umukobwa yaraje arambwira, ariko na papa we twari kumwe. Ndamubaza ni koko wambwira ko usigaye ugira imico mibi, cyagenze biti? Arambwira ati: "Pastor, wowe uri umukozi w'Imana," ati: "Reka nkubwize ukuri." Akuramo umupira, umukobwa mwiza w'inzobe wambaye umupira awukuramo, ati: "Nari kuzamura n'ijipo, ariko ndakubashye." Amaboko ye hajeho ibintu by'ibibara by'umukara. Arambwira ati: "Ubu n'amaguru yanjye nikomeza." "Wabaye iki se? Warahiye?" Atoya. Ati: "Ni umukandara umugabo ankubita." Akagukubita umukandara? Ati: "Wabibwiye so se?" Ati: "Sinabitinyuka." "Wabwiye so ubukwe se?" Mpamagara se, ndamubwira nti: "Ngwino nkwereke." Ni jyewe umwana wanjye, umugabo amukubise gutya ntabwo yasubirayo. Ibyo ntakorera umwana wanjye, ntawe nakwemera ko undi abimukorera. Umuntu afata umukandara akankubitira umwana, ntabwo yasubirayo. Icyo rero ndimo kubabwira, nujya gushyingira n'umukobwa wawe, cyangwa nawe mukobwa nujya kwemera umuhungu, ariko n'abahungu ni kimwe, reka n'abakobwa batunaniye. Umuntu aricara hano ngo hari umukobwa uri muri Amerika, uramuzi? Cyangwa ngo hari umuhungu uvuye muri Amerika, uza ari bwoko ki? Oya, iby'ubwoko simvuga, ubu ngubu tubamo bw'aba uzi ateye ate? Ababyeyi batari ko se twari tumuzi, se wari umuzi? Rega burya nta muntu wibyara. Inyamaswa ziribyara, ariko ntabwo abantu bibyara. Muzasome muri Bibiliya, muzabona abami bari beza bakiranuka babyaye abana b'ibigoryi, kandi natwe biba. Ariko hari utazakubeshya. Banza ubishyire mu biganza by'Imana, ubibwire ngo: "Mana, uyu muntu ni wowe wamutoranije," kuko Imana yaduhaye n'isezerano, kuko nari mvuze ibyo gushaka, ngo imigabane n'iminani muzabihabwa n'ababyeyi, ariko umufasha mwiza uzamuhabwa n'Uwiteka. Not ababyeyi bawe, kuko Imana ireba ku mutima ikavuga ngo uyu muhungu ntashobora kubana n'uyu mukobwa ngo bazubake urugo ruzima pe. Ariko twe turagenda. Erega muzi impamvu ndimo kubabwira ibi ngibi? Bariya bamama rero bangana natwe, igihe cyacu cyararangiye. Abakobwa b'uno munsi n'abahungu b'uno munsi ntabwo ari ba bandi. Dore n'icyankerereje ni bene ibyo, ni ibyo nsigaye niberamo. Kubera iki? Hariya ku mutima, iyo bavuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, nuko niho byose biva, kandi ntidushobora kurebayo, ariko Imana ayirebayo ikakubwira ngo uyu nguyu nzamukwereka. Iyo wizeye Imana ukayibwira ngo: "Mana, uyu muhungu niba atari we, umunshyirira ahagaragara." Yigeze kubibwira umukobwa umwe, akambwira ati: "Ariko numva hari ikintu kitagenda." Ubwo uwa kabiri ugomba gutega amatwi nyuma y'Imana ni wowe ubwawe. Uzi ko abantu benshi buriya bashaka nabi bitabatungura? Aba yaragiye abona utugeso, akumva tuzakira ngo bageze mu rugo. Noneho umukobwa umwe arambwira ati: "Ariko numva uriya muhungu simwizera neza, simushira amakenga." Ndamubwira nishyira ikiganza hano musengere: "Mana, uyu mwana umufate ibiganza nk'uko umufashe ibiganza, uyobora intambwe ze. Niba ari uriya rugo atariho umushaka, umuhumure amaso, umwereke ukuri kwako. Amen." Aragiye. Umunsi umwe rero yari agiye ku kazi atwaye kompiyuta, baramubwira ati: "Tugiye kuri terrain uyu munsi, ntidukorera mu biro." Ageze imbere yo kwa fiancé, yari ku kamoto, ubwira motari ati: "Uhagazeho gatoya nkwereke, mbanze nikize iyi kompiyuta." Agiye kwa fiancé aho acumbitse, arakomanze, umukozi aramukinguriye. Abona umukozi arakonje, abona umukozi rwose ahise akonja. Aramubwira ati: "Sarimu?" Undi ati ariko abura uko abimubwira, aba yatanije, aragiye no ku rugi arakomanze, umuhungu ntiyakingura. Ati: "Ko kurimo mbizi wakinguye?" Umuhungu abonye urusaku rubaye rwinshi arakingura. Umukobwa arebyemo abona haryamyemo undi mukobwa. Yarambwiye ati: "Kompiyuta nayikubise ku rutugu, motari ndamubwira ngo katusubize mu rugo." Ati: "Umuhungu nahise mukatira burundu. Umuntu turenda kwimariya araranye n'undi mukobwa mu gitanda." Ati: "Ubwo se umuntu utangiye kunca inyuma tukiri abafiancé hazavamo iki?" Niwizera Imana, izakwereka ukuri kw'abantu bose n'ibintu byose. Ariko ibyo ngibyo si byo ndimo kubigisha, we nabibwiraga ko Imana ireba ku mutima. Ubwo kuko nari mfashe urugero rw'abakobwa n'abahungu, ujye ubwira Imana ngo: "Mana, munsuzumire." Ariko nawe ujye ufungura amaso, nawe wisuzumire umutima wawe. Hari igihe ukubwira ukanga kuwutega amatwi. Number 3, ujye utega amatwi abandi bantu, cyane cyane abagukunda. Babwire utari kuriya muntu mumuzi mutemeze gute? Kuko inshuti zawe nyanshuti zizakubwiza ukuri, kuko ikigira umumaro muri byose ni umutima, kandi Imana ikakubwira ngo ndahakurebera. Amina. Ariko twebwe ku ruhande rwacu, Imana ikavuga ngo noneho rinda umutima wawe. Turaje tuhagere. Rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuko iby'ubugingo byose ariho biva. Ndaza kubihuza n'agace ka kabiri k'inyigisho nko muri sinibakerereza. Ariko n'Umwami Yesu yagarutse kuri iki kintu cy'agaciro k'umutima. Muri Mariko ibice 7, yari arimo kwigisha. Wenda duhere ku murongo wa 14. Aravuga ati: "Buriya rero mujye ibisohoka mu kanwa k'umuntu si byo bimwanduza." Mariko ibice 7, umurongo wa 14, haravuga ngo: "Arongera ahamagara abantu, arababwira ati: 'Mutege amatwi mwese munyumve. Nta cyinjira mu muntu kivuye inyuma ngo kimuhumanye, ahubwo ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya.' Niba hari umuntu ufite amatwi yumva, niyumve." Nuko avuye mu bantu yinjira mu nzu, abigishwa be bamubaza iby'uwo mugani. Nawe arabaza ati: 'Mbese namwe ntimugira ubwenge? Ntimuzi yuko ikintu cyinjiye mu muntu kivuye inyuma atari cyo kimuhumanya, kuko bitajya mu mutima we, ahubwo kijya mu nda, kikanyura mu nzira yacyo? Uko niko kubonezwa kw'ibyo kurya byose.'" Aravuga ati: "Ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya, kuko mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi, guheheta no gusambana, kwiba no kwica, kwifuza kubi no kugira nabi, uburiganya n'iby'isoni nke, ijisho ribi n'ibitutsi, ubwibone n'ubupfu. Ibyo bibi byose biva mu muntu nibyo bimuhumanya." Niyo mpamvu turaza kubibona, ibi bintu Yesu avuze bihumanya umuntu ni nabyo byica prosperous destiny, nibyo byica umugisha w'ubuzima bwacu n'ubw'abandi. Muraza kumva umugisha wo gukiranuka, kubera yuko rimwe na rimwe ntabwo abantu babitekerezaho ngo bavuge bati: "Ariko kuki Imana itubwira ngo jya urinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa?" Kuko ibi byose tumaze gusoma, Satani ahora abibunza, ahora abunza ubuhehesi. Ubuhehesi, abantu bamwe Ikinyarwanda ntibakizi neza. Iyo bavuze ubuhehesi, ubuhehesi n'ubusambanyi biratandukanye. Ubuhehesi ni bya bindi yavuze ngo iyo umuntu arebye umugore akamwifuza. Kandi abagabo iyo ndwara turayirwara twese, nanjye ndimo. Iyo urebye nabi umugore aguca imbere, Satani akakubwira ati: "Ariko ugira amaso cyangwa uri impumyi? Kurikiza ijisho." Hanyuma agatangira kuvuga ati: "Ariko se buriya urabona kabisa?" Iyo rero warenze iyo niveau yo kurebesha amaso, ugatangira gutekereza uko uwo muntu ashobora kuba ameze hirya y'ibyo ubonesha amaso, ubwo winjiye mu buhehesi, kuko ikizakurikiraho uzatangira kurambura ikiganza, utangire gukabakaba. Twigeze kuvuga ubutumwa ahantu hari umugabo w'umunyamahanga. Buriya Abanyarwandakazi bafite ukuntu ari beza, abakobwa bacu ni beza pe, nanjye ndabafite. Hari igihe mbareba nkabona ko abakobwa rwose ni fier yuko mfite abakobwa beza. Ni beza. None rero umugabo, umukozi w'Imana rwose, yavuze ubutumwa ariko abakobwa bamuca imbere bikanga, akajya bakomaho rwose. Abana baratubwira ati: "Rero mutubwire uriya mugabo akizwe n'ibiganza bye bikizwe, ye kudukubita ku bibuno." Kandi abantu bajya bafatwa icyo rero nicyo, ibyo si ubusambanyi, ni ubuhehesi. Ariko ubuhehesi nibwo bubyara ubusambanyi, kuko buba burimo kugaburira umutima, bukazamura andi marangamutima. Ni kimwe ruriya rubyiruko, biriya bintu mwirirwamo mureba ibi pornography, uriya mwanda ukujyamo ukazamura ubuhehesi bubyara ubusambanyi. Ariko urubyiruko muri ino minsi, ari ibi bintu by'ibitelefone byaje harimo amadayimoni. Nyamara ahubwo ikibazo mfite ni uko ariya madayimoni arimo arafata abapasitori. Muri Amerika bakoze ubushakashatsi, basanga 3/4 by'abapasitori bagwa mu cyaha cy'ubusambanyi barabanjije kureba ibyo bintu by'urukozasoni bya pornography. Pasitori ukabwira abantu gusa ibyo bintu bireba. Niba ushaka kureba abagore bambaye ubusa, genda ubwire uwawe ujye kureba. Umva, urubyiruko namwe wese uzacana umuriro we gushya, ko ariko Bibiliya ivuga, uzashyira umuriro mu mutima wawe we gushya. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo rinda. Umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuko iby'ubugingo byose niho biva. Urinde ibyo ureba, urinde ibyo wumva, kuko nibyo bigaburira umutima. Umubiri ugaburira umutima, bikabanza bigaca mu bitekerezo. Reka mbahe urugero rushingiye kuri Bibiliya. Muribuka Adamu na Eva bajya kugwa? Burya Satani ikintu yakoze, yaraje ababibamo igitekerezo. Araza abwira Eva ati: "Ariko," ati, "koko Imana yaravuze ngo ntimuzarye ibi biti byose?" Eva ati: "Oya." Ati: "Ahubwo yaravuze ngo tujye tubirya byose uretse kimwe gusa." Ataha iriya Mana erega si yo kwizerwa, nari mbizi, nta kuntu yari kubura akantu ibima. Kiriya giti mukiriye mwamera nkayo. Ntiwumva ko ari igitekerezo? Inzoka irigendera. Biza kugenda bite? Umugore atangira kugaburira cya gitekerezo, akajya anyura imbere ya cya giti akakireba, akabona ari cyiza. Ntiwumva? Ibyo ngibyo nibyo atekereje. Undi munsi nimusoma neza, ngo akakinyura imbere, ngo akabona ari icy'igikundiro. Urumva noneho byatangiye kwinjira mu marangamutima, byavuye muri niveau 1 yakibonye, bijya muri niveau 2 agitekerezaho, niveau 2 ibyara niveau 3. Amarangamutima atangira kujya yumva agikunda, kumva agikumbuye, kumva yajya no gusoroma akiyaranja, agaca imbere yacyo, akongera akakireba, ariko kino giti we, agakomeza. Arimo aragaburira umutima. Burya natwe rega niko tugwa. Ikintu kizakugusha, utangira ugaburira umutima wawe iby'Imana yabujije. Halo? Ariko sinabakonjesheje ra, ko ndeba mukonje? Murimo murakurikira? Kuko ni ikintu tugomba kwiga. Buriya umuntu uzakiranuka bikamuhira ni umuntu uziga kurinda umutima we kuruta ibindi byose birindwa, kuko Satani ahora aririmba, Satani ahora acuranga, Satani ahora atwereka, Satani ahora atwongorera, Satani ahora atugira inama kandi zitandukanye n'ibizatugirira umumaro. Ariko kubera ko iyo byamaze kurenga ibitekerezo bikinjira mu marangamutima, tubishyira mu bikorwa. Nganira n'abagabo benshi, kuko abagabo nitwe dukunze gufatwa vuba, ariko n'abagore ndabagarukaho. Nganira n'abagabo benshi muri ino minsi, ngira ngo muzanyumva mvuga cyane kuko kamwe mu kaga gakomeye dufite ni ingo zigenda nabi. Nganira n'abagabo benshi, ukamubwira ati: "Ariko ubwo byakugendekeye bite ngo ufatwe muri uyu mutego w'inshoreke?" Ati: "Rero urumva," ati, "twajyaga kunywera ahantu," ati, "kiriya gikobwa kikanca imbere," ati, "nkumva," ati, "bukeye nisanga narafashwe." Urumva yarabanje aramubona, arangije yaza kunywa akanywera hahandi, akanashaka ko ari we umuseriva. Batangira kumenyana, batangira kuvugana, birangira. Maze rero abagabo bakibeshya ngo barimo bararya abana. Abana b'uno munsi bameze amenyo, barayatyaza nk'ay'ingona. Njyewe ndatangara cyane. Mu gitondo njya gukora siporo, nkunda kugenda, siniruka kuko abasaza ntabwo twemerewe kwiruka cyane, ariko ndagenda. Buriya rero iyo ugenda uri umuvugabutumwa, ugenda nk'Imana. Imana niyo ngo yabonye Abayisiraheli yumva bataka. Ugenda ufite ibintu bibiri bibikora, ngo hanyuma imenya, urumva, ukabona, ukanatekereza. Hari igihe rero ngenda nk'inyuma y'abakobwa, akavuga ati: "Shaka kiriya kigabo," ati, "ndakirya," ati, "nzagitsotsoba, nzagishishura, nzagi." Hari abo mperutse kugenda inyuma rwose, ntibamenye yuko babonaga ndi muri siporo nyine, babona ari umusaza urimo kwigendera bikomereza ibiganiro. Ndavuga ni kabisa uyu mujyi urafite. Kandi ubwo wenda uwo mugabo azi yuko yabonye ari imvugo mbi itanakwiye no kugaragara mu gatuti, ngo ni ukurya abana. Ese umuntu arya undi muri iki? Ngo bararya abana. Ukazamugize. Akaba kirimo kirarya, urarya umwana yakuriye, yakumaze, umva. Jyewe numvise uwo mukobwa abwira mugenzi we, ndavuga: "Ntiwandangire uyu mugabo ngo muburire, mubwire nti: 'Wowe urapfuye.' Hano ingona irasiga amagufwa gusa." Kuko numvaga imigambi yamukoreye, ndavuga nti: "Uyu nguyu nadasigarana ubukene, agomba kuba afite umutungo mwinshi." Ariko biza bite muri uko kubanza ukabona umuntu, ukamutekereza, bigafata amarangamutima yawe, warangiza ukagwa mu byaha? Imana ivuga ngo ujye urinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa. Niwumva Satani atangiye kukuririmbira, ujye uzimya. Uretse Satani, iri jwi ndarizi aho rijyana, kuko Yesu yatubwiye ngo biriya byose biva mu muntu nibyo bimuhumanya. Ariko ikintu tugiye kurebaho rero, twakora dute ngo tugendere mu bitekerezo n'amarangamutima biduhesha umugisha? Buriya ikintu abantu batarabona neza, Bibiliya bitubwira neza. Hari ahantu Paul yandikiye Abakorosayi, mu bice bitatu by'Abakorosayi, arababwira ngo: "Mwebwe mwapfanye na Kristo, muzukana nawe." Twebwe twapfanye na Kristo, tuzukana nawe, turi ibyaremwe bishya. Noneho aratubwira ngo: "Nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru, aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Mujye muhuza umutima, mujye muhoza umutima ku biri mu ijuru, ku biri hejuru, atari ku biri mu isi, kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanywe na Kristo mu Mana. Kandi ubwo Kristo ari we bugingo bwacu azerekanwa, namwe muzahera ko mwerekananwe nawe muri mu bwiza." Harimo inyungu. Aravuga ati: "Buriya niba mwarapfanye na Kristo mukazukana nawe, mujye muhoza ibitekerezo byanyu ku biri hejuru aho kubihoza ku biri mu isi." Aha rero niho abantu benshi bibeshya, bakibwira ngo rero ngo buriya ngo barokore ngo bavuga ngo ntugomba gutekereza ngo iby'isi. Oya, iby'isi turabitekereza, turanabikorera, ariko ntibidutegeka. Amen. Amafaranga, Imana iravuga ngo amafaranga ngo nagwira ntazagutwara umutima, ukayakorera rwose, warangiza ukabwira Imana ngo: "Rero Imana, aya mafaranga umpaye, hari umuntu." Yewe, ari principe ngira ku bintu by'amafaranga, nkunda no kuyigisha Abakristo kuko nayikuye muri Bibiliya. Njyewe buriya gukoresha ziriya dimensions zose uko ari enye biranyungura cyane. Njyewe aho wanshyira hose nakora. Umbwiye ngo njye kuba umucuruzi, uzi ubwonko bwanjye bushobora kubara amafaranga, anayapangira, ayabyaza umusaruro, bikunguka. Nuko Imana yanshyize mu gipasitori, ubundi nari kuvamo umucuruzi bigakunda, ariko nari kuba umwarimu. Icyakora we naranamubaye, kandi aho nigishije hose byacagamo. Icyo wampa gukora, buriya hari iyo umaze kumenya ziriya dimensions zose uko ari enye, ukazizamura zikaringanira, ukagira umubiri muzima. Erega niyo ndimo kugenda mu gitondo, kugira ngo mba ngenda kugira ngo wenda mugire agasura, oya. Iyo ngenda mu gitondo mbwira Yesu: "Numva rero ibi birenge bihagarara igihe kinini mbwiriza ubutumwa, wongeremo imbaraga. Nimpagarara amasaha 3 sinzagagare, aya mavi yanjye uyashyiremo imbaraga. Hanyuma ninkukorera rwose, nkukorere nzarinde nsaza nkigukorera, umubiri ukiri muzima." Consecration, ibitekerezo ukabifata ukabigomororera Kristo, ukamubwira ngo: "Ibi bitekerezo byanjye." Hari igihe abantu baza ko umuntu nkaho ufite doctorat, ukaba waragiye mu gipasitori, buriya usi igihombo, igihombo. Njyewe ndi umukozi w'ubwami bw'Imana. Kera muri 94, umuntu w'inshuti yanjye yarambwira ati: "Rero ibintu byatunganye, tujye muri débat politique, kandi we rwose bizacamo nta problème." Kuko turo ndamubwira nti: "Yesu yarambwiye ngo tuzakorera kino gihugu. Ibitekerezo byo simbibuze, tuzakorera kino gihugu, ariko njye sinzakorana namwe muri ziriya nzego." Atoya, ariko ntukabe umuswa, iki ni cyo gihe cyiza. Kandi koko cyari igihe cyiza, kuko muri 94 umuntu wari ufite masters yo mu Bwongereza, mvuga Igifaransa n'Icyongereza, rwose muri iki gihugu ntacyo nari kukibura. Cyari kirese, ari ugukama gusa, ugutega icyanzu ugakama. Ariko Yesu arambwira ngo: "Si ibyo naguhamagariye, hari undi murimo nkufitiye. Uzakorera kino gihugu unkorera mu bindi. Si uko biriya mbigaye, hari abandi nzabishyiramo, ariko wowe ngushyize muri ibi." Nguma muri ibyo. Noneho abantu bakaza bakubwira ngo: "Ibyo bitekerezo wabipfushije ubusa." Oya, ibyo wagomororeye Kirisito ntabwo biba byapfuye ubusa. Ibitekerezo wagomororeye Kirisito ntabwo biba byapfuye ubusa, kuko aho ngaho ukora hari abantu bahakenewe bagomba kuhakora. Ibyo ufashe ukabiha Kirisito, nawe arabitura bikaba umugisha. Izi dimensions zose rero zo uko ari enye, jya uzifata, ufate umubiri wawe. Kanongere ngaruke kuri ba bakobwa reka, nsigaye mbibasira cyane. Ariko n'abahungu ni kimwe reka. Nabonye bamwe bicaye hariya, abandi bicaye hano. Abahungu b'abasore beza bumva ko ibintu by'Imana atari iby'urubyiruko. Abakobwa beza rero, se umukobwa usa nanjye ubwo ngubwo nawe yajya gukizwa? Umukobwa usa nawe ahubwo niwe ukwiriye gukizwa, ubwiza bwawe bugashimisha Imana, ukabushyira ku gicaniro, ukabwira Imana ngo: "Mana, ubu buranga bwanjye mbushyize ku gicaniro, nzaba mwiza ku bwawe kuko nicyo wandemeye." Hari ahantu Imana ivuga ngo: "Nimunzanire abantu banjye niremeye ngo bampeshe icyubahiro." Ukajya ubwira Imana ngo: "Mana, warakoze kundema ukundi. Abantu barankunda, ariko ntibazandya nka shikarete kuko ndi uwa Yesu." Ukaba umusore mwiza, abakobwa bakagukurikiza amaso, ukavuga ngo: "Ya, jyewe nzaba umusore mwiza, ariko sinzigera mpemukira Yesu ngo urukundo rw'abakobwa runkure mu rukundo rwa Yesu." Kandi n'abagabo n'abagore ni nk'uko nguko. Hari uzi ukuntu kuba umugore mwiza muri Kigali bisigaye ari akaga? Muzambaze jyewe wiriranwa nabo byateje ibibazo. Uyu mujyi urimo ba Nabali na ba Nabaline bashiki babo. Ubu ngubu Nabaline ntimuzamusanga muri Bibiliya, n'izina nashyizemo kugira ngo ubugoryi bw'abagabo bafatanye n'ubugoryi bw'abagore. Dusigaye dufite ba Nabali na bashiki babo nita ba Nabaline, usanga ubwiza n'ubutunzi Imana yabahaye, aho kugira ngo bibubakire bibubake, ahubwo bibasenyera bikabasenya. Ubwo ni ubunabali n'ubunabaline. Ariko iyo wamenye Yesu, ibyo byose ukabimwegurira, muhoze umutima muri mu ijuru atari mu biri mu isi, icyo Imana yaguhaye cyose urakizamura kikaba igitambo cy'umubabwa uhumura neza imbere y'Imana yacu. Amen. Kandi ibyo kugira ngo ubigereho neza, ukeza umutima wawe, ukarinda umutima wawe, ukavuga ngo: "Umva, uyu mutima, Mana, ndawuguhaye, ubanze uweze, numara kuweza uwurinde." Haleluya! Kuko uzi impamvu mbona abakristo benshi bagira ibibazo? Kuko hari abagerageza kurinda umutima batabanje gukuramo abajura. Reka mbabwire impamvu nkoresha icyo kigereranyo. Hari igihe yigeze gutera kura y'abajura, bakaza kare igihe inzu zigikinguye, mwakwibeshya gatoya akinaga mu nzu, akihisha nko muri magasin, mugakinga areba, akabona aho imfunguzo muzirambika, kuko burya abantu, buri rugo rugira ahantu ruhisha imfunguzo iyo rumaze gukinga, ariko murimo murazihisha areba, yigunitse ahantu. Mwamara gusinzira agakingura inzu, bakabiba nta n'uteye urusaku. Mu gitondo bakavuga bati: "Ninde wakinguye uru rugi ngo bajura batwibe?" Ubwo umukozi yaba arara mu nzu akaba ari ubonye akaga, bati: "Ni umukozi wakinguye." Kandi umujura yari yinjiyemo kare, mwakinze arimo. Abamenye yuko ababibye bari bari mu nzu ni abari bafite abakozi barara hanze, bagasanga inzu bayikinguye kandi urufunguzo rurimo, kuko iyo urufunguzo rurimo uturutse hanze ntashobora gukingura. Oya, nta kuntu twari umukozi yari gukingura aturutse hanze cyangwa uwacurishije urufunguzo, kuko urufunguzo rurimo. Bamenya ngo abajura baje mbere, bagumamo, bakinze barimo. Natwe hari igihe urinda umutima wawe ariko abajura barimo. Kubera iki? Warihannye, ntiwabanza gutunganya umutima wawe ngo wirukane abajura barimo. Harimo ubuhehesi, harimo ubugome, harimo umujinya, harimo inzangano, ntiwabanje kubikuramo, ahubwo warinze umutima wawe abajura barimo imbere. Noneho wamara kugera mu bantu b'Imana, abajura bagakingura, bakajya bavuga: "Uyu muntu uko yakijijwe, aba bajura bamugarutsemo ryari?" Ii, yarakijijwe. Burya hari n'abavuga ngo ntiyigeze akizwa. Oya, yarakijijwe, ariko ntiyasohoye abajura, ntabwo yigeze yeza umutima we, awurinda abajura barimo. Reka mbereke uko bikora. Nkunda gutanga ubwo buhamya kuko ni n'igihe cyabwo muri kino gihe. Kera yewe maze gukizwa, nakijijwe ndakaye. Nigishaga muri université, bankurayo, barandinganiza, banyohereza kwigisha muri tronc commun. Ngenda ndakaye, umujinya ufite imizi miremire, imizi ya 73 batwirukana mu ishuri, imizi ya 63 bica data, imizi myinshi yari ishoreye muri jyewe. Hanyuma ndakizwa ngo umuvugabutumwa wuzuye umujinya n'urwango, nkajya mbwiriza ariko umujinya urimo. Ariko umunsi umwe Yesu aranyihererana, arambwira ngo: "Ariko watunganije ahantu, ariko hari akantu ndeba wasize hariya mu nguni, kandi kariya kajya gasohokamo kakanukira, nako kagomba kuvamo." Ko byatwaye igihe kirekire gusatura akambaga, kozamo, akavanamo urwango nangaga abaturanyi bacu b'Abahutu. Reka mbivuge mu izina, ariko muri ino minsi basigaye barampagurukiye ngo: "Aya mugabo ni umunyamoko," nyamara njyewe narayakize. Abantu niwumva umuntu akwitaga iyo zina, ujye umenye ko ubwo byamunaniye kurikira. Njyewe mbababwira ibyo nakize, ntabwo mbababwira ibyo mfite. Ndababwira abajura nirukanye, kuko njyewe nabanye nabo. Abajura ugakizwa karimo, kakajya gapfunuka, kakakubuza gusinzira, kagapfunuka umukozi yaza gusaba akazi ukakamwima kubera yuko n'ibindi nk'ibyo bitari byo mu bwami bw'Imana. Ariko Yesu arambwira ngo yanga na kariya ntabwo kajyanye n'amahame y'ubwami bw'Imana, kuko ugomba gukunda, ugakunda n'abanzi bawe, ukabasabira umugisha. Halo, uri ubu bwami tuvuga, kingdom advancement, ubu bwami tuvuga ntabwo bworoshye, ni ubwami budusaba guhinduka. Niyo mpamvu batubwira ngo umuntu iyo ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya. Ntabwo ari umuntu, oya, ni ikindi cyaremwe. Ni umuntu kuko afite umubiri w'umuntu, ariko afite umutima w'Imana. Haleluya! Kingdom advancement, buriya gutangira gutekereza icyo ikintu cya mbere rero, icya mbere uhoze umutima ku biri mu ijuru. Icya kabiri, ubanze urebe niba warogeje umutima wawe, ugakuramo iby'Imana idashima byose. Hanyuma icya gatatu kinakomeye, aricyo kiduhesha umugisha. Abantu benshi barakizwa, ariko ugasanga ibitekerezo byabo biracyari bigufi. Gutekereza ibitekerezo byagutse byo mu bwami bw'Imana, ibitekerezo byagutse. Buriya nkunda umugabo witwa Yabesi. Yabesi ngo nyina yamubyariye mu gahinda, amwita Yabesi, bivuga ngo ni mubabaro cyangwa agahinda. Ngo ariko maze kuba mukuru yagura ibitekerezo bye, aravuga: "Tumva Mana, tubyumve kimwe, agura imbago zanjye, icyamukampa umugisha ukagura imbago zanjye, ukuboko kwawe kukabana nanjye, ukajya undinda ibibi ngo bye kumbabaza." Icyo rero mbikundira ngo ni uko Uwiteka amuha ibyo yasabye. Amen. Buriya ngewe nkunda abantu batinyuka, agatinyuka akavuga ati: "Yesu, aha niho navukiye, ariko siho nzasazira." Buriya ikibazo tugira muri Afurika, abantu benshi bariyakiriye, bavukiye mu basinzi, bakira ko ari abasinzi, bavukiye mu bintu by'ubusambanyi, bumva ko nta yindi nzira, bavukira mu bukene, bumva yuko ari uko bigomba kugenda. Urumva, iwacu nta n'umucuruzi wigeze, iwacu nta n'umwarimu wa primaire, mbese akakurondorera impamvu atagomba kuva muri icyo kigero giciriritse, kuko atinya gutekereza ibitekerezo byagutse. Nkunda inkuru nigeze gusoma ahantu ngo igisiga cya kagoma, kagoma ni igisiga kinini, ngo kigeze kuva mu cyari kikiri umushwi, kigwa mu cyari cy'inkoko, kireranwa n'imishwi y'inkoko, kikajya kigenda gikura, ariko cyakura kikabona gisa n'izindi nkoko. Ariko kubera ko cyakuranye nazo, kiba inkoko, ariko kikagenda nabi. Burya muzarebe kagoma, iyo igenda hasi igenda gutya, kuko amaguru yayo ntiyaremewe kugenda ku butaka, iyo yaremewe kuguruka. Ngo bukeye hacaho kagoma hejuru, ibona ikintu kimeze nk'ikikagoma kiri mu nkoko. Urabona kirazira cyo ukora iki mu nkoko hano? Ati: "Jyewe ndi inkoko." Aba ni ba petit frère na ba aunty na ba uncle. Hano turi inkoko, tuba hariya mu kizu, turi inkoko. Aravuga ati: "Ariko wowe ntabwo uri inkoko." Terega nkwereke, tukubita amababa ho gatoya. Ati: "Rega jyewe nakubwiye ngo ndi inkoko, nakubwiye ngo kubita amababa." Gikubita gatoya, aribwa ati: "Komeza ukubite cyane." Gikubise, kibona nacyo kirimo kirazamuka. Aribwa ati: "Kubita cyane tugende." Inkoko zigiye kubona, zibona akagoma ngiye pyu, yazamutse yagiye. Ubundi twebwe natwe ni uko tugomba kumera. Twe turi abantu bo mu bwami bw'Imana, tugomba gutinyuka gutekereza, kuko baratubwira ngo kwizera ni ukumenya ibyizerwa, ntushidikanye ko bizaba. Haleluya! Ariko abantu baragenda, akicara, akiyakira mu buswa bwe, akiyakira bati: "Jyewe rwose ntacyo nashobora, nta." Imana ikakubwira ngo: "Erega n'ubundi ntabwo ukeneye kubishobora, nzaguha umwuka." Kuko ndenda kurangiriza kuri iryo jambo rivuga ngo muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabazaho. Buriya ikintu abantu batasobanukiwe, kubera ko ibintu byose twabishyize mu rusengero, ntabwo bazi yuko iyo umwuka amanutse, iyo Yesu atanze isezerano akavuga ngo muzahabwa imbaraga iyo Umwuka Wera nabazaho, umwuka araza agatanga imbaraga muri ziriya dimension zose uko ari enye. Ndabeshya se? Reka mbahe ingero zibafasha. Reka mpere kuri ya dimension ya mbere y'umubiri. Muzitegereze abantu umwuka yajeho. Umwuka yaje, ndabaha ingero ebyiri gusa. Umwuka yaje kuri Eliya ku musozi wa Karumeli, ngo abwira Ahabu ngo: "Cebura ugende n'amafarasi," ngo kuko imvura igiye kugwa. Ngo Ahabu akubita amafarasi, bariruka. Iyo ifarasi igenda, igenda kilometero 96 ku isaha. Urumva iyo speed kabisa iba ari hejuru. Nuko ngo Eliya amaze gukurura imvura, ngo aracebura, asiga amafarasi, bamusanga i Yezereli. Yagenze ati: "Wabonye umuntu wiruka agasiga ifarasi mu mbaraga z'umubiri?" Mu mbaraga z'umwuka. Haleluya! Imbaraga z'umwuka ziramanuka, zigatanga imbaraga mu mubiri, umuntu w'Imana akagira imbaraga, ukamubona afite imbaraga. Ziriya muntu, ziriya mbaraga zikura he, ko tubona atananirwa? Ko ukamubwira ngo ni imbaraga z'umwuka zidukoreramo. Muzahabwa imbaraga. Noneho ibyo mbabwira, gutekereza ibitekerezo byagutse muri izo mbaraga. Buriya Umwuka Wera, iyo bigeze mu bitekerezo, ibyo dukora byose aturusha kubimenya. Haleluya! Niyo mpamvu Pawulo yandikira Abakorinto, buriya umuntu wari wasobanukiwe cyane ibintu by'umwuka ukuyemo Yesu, uwamwanditseho cyane ni Pawulo. Aravuga ngo buriya ngo iby'amatwi y'umuntu atigeze yumva, iby'amaso y'umuntu atigeze abona, ngo n'iby'umutima w'umuntu utigeze utekereza, ngo ibyo ngibyo ngo Imana yabibikiye abayikunda. Twe dushobora gutekereza. Ndetse hepfo akavuga ngo: "Ariko ninde wigeze atekereza ngo akamenya ibyo undi muntu atekereza?" Ngo ariko twebwe dufite gutekereza kwa Kirisito kubw'umwuka we uba muri twebwe. Haleluya! Bivuga ngo iyo umwuka ari muri wowe, ubundi abakirisito bagombye kuba abantu bahanga ibishya kuruta abandi bose. Kwicara imbere y'ikibazo akavuga ati: "Ariko Mana, iki kibazo cyananiranye, igisubizo cyawe ni ikihe? Kiduhe tugitange, hanyuma abantu bamenye ko dufite Imana." Ariko turaza tukicarana n'abandi, tukifata ku itama, bakumirwa, natwe tukumirwa. Reka mbahe ingero ebyiri z'ibyo. Hari igihe umwami Berushaza, ikiganza cyanditse ku rukuta, bahamagara ngo abahanga bose b'i Babuloni baraza, bavuga bati: "Muze mudusomere biriya bintu byanditse hariya, biravuga ngo iki?" Bakaza bakabireba, bati: "Mu ndimi zose twize, ruriya ntabwo ari urwa hano ku isi." Hanyuma bageze aho, umukecuru umwe aravuga ati: "Ariko hano hari umusaza uri mu kiruhuko cy'izabukuru." Iyo so byamunaniraga bikamushobera, niwe yahamagaraga: "Nimumuhamagara." Daniyeli araza. Berushaza aravuga ngo: "Numvise bakuvuga." Haleluya! Ngo iyo uko umwuka w'umwami Imana iyo uko umwuka w'Imana aba muri wowe, ngo kandi ugira ubwenge bwo guhangamura n'ibyananiranye. Ngo nusomera biriya bintu. Daniyeli arabanza aramucyaha, arangije aramubwira ati: "Reka nkusomere ibyanditse hariya." Hariya handitse ngo ni mene, tekeli, ufarisi, wagezwe. Washyizwe ku munzani urapimwa, basanga udashyitse, none ubwami wabwambuwe, babuhaye Abamedi n'Abaperisi. Ati nicyo iriya nyandiko ivuga, inyandiko yo kugucyaha. Ati baguhe umukufi, ati wihorere. Ngo iryo joro ngo Abamedi n'Abaperisi bafata ubwami bwa Berushaza. Ariko Daniyeli yashoboye guhangamura ibyari byananiwe. Muribuka Yosefu ari muri Egiputa? Buriya ni nayo nkunda cyane kurutaho, kuko isa n'ibyacu. Dukeneye abantu bameze nka Yosefu muri ino myaka. Ibihugu byacu birakennye, ibihugu byacu bifite ibibazo, ariko baragenda bahamagara Yosefu ngo yari ari muri gereza. Farawo aramubwira ati: "Umva rero petit, bambwiye yuko rwose uzi gusobanura inzozi. Narose inzozi, none zananiye abanyabwenge. Nahamagaye abahanga mu by'ubuhinzi ngo bansobanurire ukuntu amasaka y'iminambe yari amasaka y'imishishe agakomeza akanamba." Ati barambwira ngo ibi ngibi muri botanique bize, muri agriculture, muri agronomie, ngo amasaka ubundi arya ibivuye mu butaka, ntabwo ajya arya ibivuye mu kirere. Ngo ayo masaka si aya hano ku isi. Ariko narose n'inka, inka z'iminambe indwi, inka zibyibushye zirakomeza ziba iminambe. Hamagara abaveterineri bize ibintu bya zootechnie na zaki, baraza barambwira ati: "Reka da, izo nka zirya inyama." Ariko nabonye izo zisigaye zizirya. Izo nka zirya inyama ubundi ntaho ziba. Inka ubundi ni herbivore, ntabwo ari carnivore, ntabwo zirya inyama. Aramubwira ati: "Reka, izo nzozi zisobanurwa kimwe. Imana irimo irakwereka ibindi bintu. Ibyo abo batekereje si cyo bivuga. Iki gihugu kigiye kugira uburumbuke buzakurikirwa n'inzara. Ni iki ibyo bibyibushye n'ibinanutse bivuga? Ariko dore stratégie ivuye mu ijuru: shaka umuntu w'umunyabwenge ahingishe Egiputa yose, basarure." Amuha na quantité, bajye babika 1/5 cy'ibyo basaruye kuri iyi myaka yose y'uburumbuke, bizabatunga muri icyo gihe cy'amapfa. Farawo arareba, aravuga ati: "Eh." Sasa ngo afata impeta ye, ahindukiza amaso, areba mu bari bamukikije, aravuga ati: Muri aba muri aho mwese, ninde wundi ufite ubwenge nk'ubw'uyu nguyu ngo muhe iyi impeta?" Buriya hari ikintu gishimishije iyo umutegetsi avuze gutyo, ubwo aba yabafunze umunwa. N'uwari ufite ubushake bwo kubishaka yaravuze ati: "Reka da, umwami yavuze ko nta wundi uri muri twebwe, ninde wundi mwambonera?" Aravuga ati: "Ntawe, uwo nguwo ni iyo mpeta." Ati: "Umva rero, nibagutembereza umurwa wambara iyi mpeta, uraba uwa kabiri kuri jyewe. Ibyo umbwiye ubikore, turebe ko bizakora." Kandi byarakoze. Haleluya! Dukeneye abo bantu batekereza ibintu byagutse, kubera ko bafite umwuka w'Imana utuye muri bo. Amen. Ariko noneho dukeneye, iyo ni dimension intellectuelle, ariko na dimension émotionnelle, dukeneye abantu rwose batagira dépression. Nabonye muri kino gihe baranditse ngo taux de dépression, ngo agahinda gasaze, ubwihebe busaze, ngo bwazamutseho 30% ku isi yose, no muri Amerika hose. Isi yose irihebye, ariko hari abantu batajya biheba, hari abantu bahorana humeur égale. Abyuka mu gitondo agasenga Imana, Imana ngo: "Mana rero, amarangamutima yanjye araba imbuto z'umwuka. Ujye umpa kugenda afite urukundo, umpe gukunda abo ndi buhure nabo bose, umpe gukunda aho ndi, umpe gukunda ibyo nkora, umpe gukunda ngende rwose nuzuye urukundo." Njya abantu b'abarozi n'abantu bagira mukushi ku mutima ntabwo baba barasenze iri sengesho, kuko njye numva ukuntu umuntu agenda akanyura ahantu akagenda ahekenya amenyo afite umujinya, kandi nahoze nsenga ndi mu mwuka. Nusenga mu gitondo, ujye ubwira Imana ngo: "Umva rero Mana, suka imbaraga kuri izi niveau zose uko ari enye, maze umpe urukundo, umpe amahoro." Ugira dépression gute kandi umwuka atanga amahoro? Umpe amahoro. Kandi amahoro Yesu atanga, niyo ibintu bimeze nabi, arakubwira ati: "We bimparire, wowe twara amahoro. Ibiguhangayitse bimpe, utwara amahoro, hanyuma umpe n'ibyishimo." Jya bwira abantu, ariko se buriya abadamu muri hano, wabaha umugabo umeze gutyo ntimwamukunda? Umugabo ugukunda, umugabo w'umunyamahoro. Umugabo uhora anezerewe, uri joyful, ese wa muntu uza akagukirigita, akagusetsa, ukavuga uti: "Uyu mugabo kabisa, umunezero utashye mu rugo." Ninde mugabo utakwishimira gutunga umugore umeze gutyo? Umugore wuzuye urukundo, wuzuye amahoro, wuzuye ibyishimo, wuzuye imbaraga, ufite ibitekerezo bizima. Hanyuma mu mibanire ngo tujye kwihangana no kugira neza no kugwa neza n'ingeso nziza, ibyo nibyo biranga uburyo tubana n'abandi. Abantu bakavuga ati: "Uriya muyobozi wacu agira kwihangana, ntituzi aho kwavuye, agira n'ingeso nziza kandi agwa neza." Ninde utakwishimira gukora ahantu aho ngaho? Ninde utakwishimira kubana n'umuntu wihangana, akagira ingeso nziza, akagwa neza? Ariko barangiza bakubwira ngo no mu mikorere y'akazi kandi imbuto z'umwuka ni ugukiranuka no kwirinda. Ninde mukoresha utakwishimira kugira umukozi asigira ibintu bavuga bati: "Uyu ndamuzi, ndamwizera"? Hari umuntu twaganiraga ejo bundi w'umunyamahanga, arambwira ati: "Umva, mu Rwanda mufite sisitemu nziza, ariko Abanyarwanda muri ingegera. Umuntu aragusigira bizinesi ukamuhombya." Kubera iki? Ntibakiranuka, ntibirinda. Erega na leta burya nicyo kibazo ifite. Niyo dusenga, n'abasenga ni nk'abandi, aramushinga umushinga akawurya ko ntakiranuka, ntiyirinda. Buriya rero ibi turimo kwiga, kingdom advancement, nibyo bitanga poromosiyo zigumaho, kubera ko ba Daniyeli babonye poromosiyo ku ngoma z'abami bane. Yosefu yabonye poromosiyo, ntabwo yayihawe nuko hari uwamuvugiye. If anything, bari bamuvugiye nabi, ariko umwami aravuga ngo: "Uyu muntu ushoboye gukemura ibibazo byananiranye, turamuha poromosiyo igumaho." Haleluya! Rero niba twigishaga abakristo bagatangira kuvamo abantu babiringirwa, kandi kugira ngo ube umwiringirwa ni uko ufite amarangamutima mazima, ufite n'ibitekerezo byagutse, ufite n'imbaraga zikora. Haleluya! Kandi byose bikava muri ya dimension ya kane, ariho ndangirije, y'Umwuka Wera. Abantu bafite Yesu, abantu buzuye Umwuka, abo nibo bazahindura amateka, abo nibo bazahindura imiryango, abo nibo bazahindura ibihugu, abo nibo bazigisha za université bagatanga impression nziza, abo nibo bazakora ibintu byose. Ubundi abakristo, ngewe mbabwira iki kibazo mfite gikomeye musoza: abakristo twahemukiye Imana, kuko ntabwo twayihesheje icyubahiro. Kandi Imana ivuga ngo: "Nimunzanire abantu banjye niremeye ngo bampeshe icyubahiro." Baraduha akazi tukarangiriza amageragere nk'abandi bose, baraduha akazi natwe tukajya mu manyanga nk'abandi bose, turubaka imiryango ugasanga ntawe utureberaho. Ariko Imana ikavuga ngo: "Ariko ubundi ko nabashyize mu isi ngo mumpeshe icyubahiro, icyubahiro cyanjye kirihe?" Buriya iyo bavuze ngo kingdom advancement, ni ibyo ngibyo, ni ukubaka abantu, ukagira urubyiruko rugenda. Imana ikavuga ngo: "Iyo mbonye abariya bahungu basengera hariya, nkabona bariya bakobwa bampimbaza." Guhimbaza Imana si ukuza tukabyina tugasirimba, no ni ugusohoka hano tubonye wese akavuga ngo: "Bariya bantu bafite Imana, bariya bantu bagenda nk'abantu b'Imana, bariya bantu bavuga nk'abantu b'Imana, bariya bantu iyo bahaye akazi bakora nk'abantu b'Imana, ni intangarugero." Hari igihe rero abantu bavuga ngo ntabwo wazakira. Ahubwo niba uzakizwa no kwiba no kubeshya, ntabwo wasomye Bibiliya neza, kuko Bibiliya iratubwira ngo hari umugisha, hari umugisha. Imana iravuga ngo kubaha Uwiteka bizana ubukire n'icyubahiro. Imana izaduha umugisha wayo atari uwo twavanye mu manyanga. Ikaguha umugisha, ikavuga ngo: "Ubwo wanyubashye ukanyubahisha, nanjye nzaguha umugisha." Kandi reka mbere icyo umugisha usumba iyindi niwo ndangirijeho. Yesu yigeze kubwira abigishwa be, arababwira ngo: "Umuntu nankunda, ngo azitondere amategeko yanjye," ngo: "Kandi umuntu nitondera amategeko yanjye," Yohana 14 umurongo wa 20. kugeza kuri 23, ngo umuntu niyitondera amategeko yanjye, ngo Data azamukunda, ngo nanjye nzamukunda, ngo tuzaza aho ari tugumane nawe. Haleluya! Icyo nkundira Imana rero, iyo ije izana n'ibyayo byose, iraza ikaguha presence yayo, ikaba aho ngaho, ikaguha protection, kuko iyo Imana ihari uburinzi buba buhari. Njya mbwira abantu ni buriya uturanye na perezida, ushatse ntiwazashyiraho umuzamu, kuko iyo karitsiye yose iba iri secured. Ndabeshya? Nangegera ishobora gutinyuka kuza gucaracara muri karitsiye ituwemo umukuru w'igihugu. Noneho tekereza iyo hatuye umwami w'ijuru. Rero nicyo cyatumye Uza Imana imukubita. Yarambuye ukuboko ajya gukora, Imana ivuga, marayika aravuga ati: "Wowe urashaka gukora ku cyubahiro cy'Uwiteka." Po, kubita umuntu arapfa. Hari ibintu bitegera Imana, kuko hari abamarayika bashinzwe kuyirinda. Rero iyo Imana yaje iwawe, ubwo n'uburinzi birazana. Haleluya! Ariko ikiruta, iyo Imana yaje iwawe, na provision n'amahaho araza. Muribuka Eliya yagiye ku mupfakazi w'i Sarefati, yaramubwiye ati: "Genda umvugire agatsima ukanzanira." Ati: "Nsigaranye agafu kari buvemo agatsima kanjye n'uyu mwana, twarangiza tukipfira." Aramubwira ati: "Soko bizamera, Imana yinjiye iwawe." We ngo bariye imyaka 3 kubwo guhaha k'Uwiteka. Yanifuza abakristo nk'abo bazazana Yesu, tukazana Yesu aho dukora, tukazana Yesu mu nzira aho tugenda, tukazana Yesu mu ngo iwacu, tukazana Yesu igihugu kikamenya ko dufite Yesu, tukazana Yesu aho tunyuze hose bakabona Yesu. Ubu jyewe ni nayo rwo rugamba afitanye na Yesu, ariko si urugamba rukomeye, iryo sengesho ryanjye twemugana. Rero Yesu, ndashaje none, reka nkwisabire ikintu kimwe: reka mbe Jesus possessed, umfate, untware, unyuzure, nde udéborde urenge. Kuko nigeze kumusaba ngo bankorere fotokopi nse nawe, arambwira ngo: "Ya, uzagenda uhinduka buhoro buhoro, nawe wabigizemo uruhare." Ariko uko ngenda nsaza, ndashaka kugenda nsaza ndushaho gusa na Yesu, kuko abantu benshi basaza basharira. Wowe yagenda ashaka gusaza ndushaho gusa na Yesu, ukagenda urushaho gusa na Yesu, abakubonye bakabona Yesu, aho wavuga ukavuga Yesu, kuko ngo ibyuzuye umutima nibyo bisohoka mu kanwa. Umunsi tuzagira Yesu twuzuye mu mutima, ngo ibyuzuye mu mutima nibyo bisohoka. Iyo ukunze Yesu, Pawulo yavugaga Yesu ukumva. Uzarebe Bibiliya yawe, nusoma ahantu Pawulo yanditse avuga Yesu ukumva. Ariko naje kumenya w'ibanga yari yaravuze ngo: "Mva ku bwanjye kubaho ni Kirisito, no gupfa byambera inyungu." Aravuga ngo: "Ubu narapfuye ariko ndiho," ngo "ariko si jye uriho," ngo "ni Kirisito uriho muri jyewe." Ngo none ibyo nkora byose nkiri muri uyu mubiri mbikoreshwa no gukunda Umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Reka tumere dutyo. Imana ibahe umugisha. Ariko uyu mugoroba mubare imigisha iva kugendana n'Imana uyitwaye mu mutima, kuko nibyo twigagaho, imigisha iva mu kubaha Imana no kugendana nayo. Hanyuma tubigire intego y'ubuzima bwacu, dusenge. Ariko niba wicayemo hano uyu munsi ukaba wumvise Umwuka hari icyo akubwira, akabwira ati: "Ariko mu byo bigishaga buriya jyewe wowe icyo nashakaga kukubwira ni iki: hari ibyo ukwiriye kureka, hari ibyo ukwiriye gukura mu mutima wawe ntibizongere no kugaragaramo, ukabyica bigapfa bikavamo, hari n'ibyo ukwiriye guteramo bikamera." Niba wumvise urimo uyu munsi, uyu ni wo mwanya ubwira Imana ngo: "Mana, uyu mugoroba wicize ingeso muri jyewe, unguranire." Sindi bukubwire ngo uhaguruke uze hano tugusengere. Yewe rero mbabwire, nabaye mu ivugabutumwa ku masitade n'ahandi. Yewe njya mbwira abantu nkabwira, ushatse wabwira abantu bagahaguruka cyangwa bakabyihorera. Icyemezo umuntu afata muri we nicyo gihindura ubuzima bwe, si uko agaragara imbere yawe. Ariko no guhagurutsa abantu njya mbikora, ariko ntabwo mbiha agaciro kanini. Ariko icya kabiri, natwe twese turimo n'abamaze kwakira Yesu, uyu mugoroba uvuge ngo: "Mva, Mwami Yesu, take me, umfate, untware, ungire uwawe, unkoreshe, unkoreremo, ukorane nanjye, ubwami bwawe buze." Abantu bahabwa umugisha. Dusenge Imana. Turagushimye, Mwami wacu Yesu Kirisito. Iri teraniro baryise Kingdom Advancement Service. Ndasengera aba bantu bose, nanjye ntikuyemo, uturebe, uturondore. Mwuka Wera niwe twahawe ngo uzajye ukora umurimo, kuko Umwami wacu yaratubwiye ngo nuza, ngo ni wowe uzemeza abantu iby'ibyaha n'iby'urubanza n'ibyo gukiranuka. Genda, genda muri iri teraniro, uhumure amaso ya buri muntu wese, yibona uko ijuru rimubona. Uhumure amaso ya buri muntu, buri muntu wese yibona uko Umwami Yesu amubona. Nurangiza utwambike imbaraga, utuguranire. Aho tudatunganye udukosore, aho dutunganye uhongera imbaraga. Ariko kuruta ibindi byose, ndasengera iri teraniro, ndasengera abari hano n'abatari hano, ndasengera n'abandi baza mu yindi minsi, ngo reka tubone Yesu, reka dutume Yesu, reka tugendane na Yesu, reka twuzure Yesu. Kandi Umwami wacu yaratubwiye ngo Umwuka Wera nuza, ngo ibyo ni wowe uzabikorera muri twebwe, ngo kuko uzenda ibye ubitubwire, ngo kuko uzenda ibye ubiduhishurire. Turasenze ngo uyu mugoroba usohoze uwo mugambi. Mwami Yesu, ureke izina ryawe ryubahwe, ubwoko bwawe buhabwe umugisha. Ni mu izina ryawe tubisabye, Umwami wacu Yesu Kirisito.